wendi umukobwa ukiri muto mwiza cyane ariko nanone usuzugura rwose wirata. Aba rero ari muri sari wabo ari kureba televiziyo, ariko rwose ari kubyina imiziki nyine aba ari kureba kuri iyi televiziyo, gusa aba yayisakurishije bikabije ku buryo rwose nta muntu uri mu nzu uba ufite ikintu na kimwe ari kumva kubera ko amatwi aba yenda kumeneka. Uyu mumama rero baba barazaniye wendi uba rwose umusigarana igihe nyine mama we ataba hari kuko adakunda kuba mu rugo, uwo twakwita nk'umununu mu Gifaransa. Uyu mumama rero aba ari koza ibyombo maze akumva wendi rwose yasakurishije imiziki cyane ahita atangira kwitonganya atari kuba umukobwa rwose. Uyu mukobwa arananiza cyane ntabwo yumva, gusa rwose arambangamiye. Iyi miziki ye igiye kumena amatwi neza neza, ariko ni ukuri ninjya muri salo noneho ibintu ndi bumukorere ntabwo rwose biri bumushimishe. Uyu mwana ngomba kumushyira ku murongo byanze bikunze. Wendi rero uyu tuvuga nta nubwo rwose yari umwana ukiri muto, kuko ni umukobwa ufite imyaka 21 arakuze, ariko nanone ibintu akora nyine ntabwo rwose bijyanye n'imyaka ye. Uyu mumama rero kwihangana biramunanira maze akava mu gikoni aho yari kogereza ibyombo agasanga Wendi muri salo, ahita afata rero telekomande maze akazimya iyi televiziyo. Wendi n'umujinya mwinshi ahita amubwira ati kubera icyo uri kunzimiriza ibintu ndi kwirebera. Uyu mumama ati uzi ko neza ujya kuzatuma dupfa amatwi. Wendi rero ahita amubwira ati ibyo se ngiye birandeba ati ntukambangamire. Uyu mumama kubera n'umujinya bafite azamura urushyi yumva yarumukubita, maze Wendi agahita amubwira ati ngaho rwose nkubita waba ungiriye neza kuko naba mbonye igituma usohoka muri iyi nzu. Uyu mumama rero ahita amwihorera, ariko nyine umujinya rwose umwishe. Wendi ahita amubwira tumva ahubwo ngenda ashonje cyane nzanira ibyo kurya, ikindi kandi ubinzanire mu cyumba ntabwo rwose uri bunsange hano. Uyu mumama rero ajya gutegurira Wendi maze akabimusangisha mu cyumba. Uyu mukobwa aba yiryamiye ku buriri, uyu mumama rero abitereka ku kameza maze akabipfundura nyine kugira ngo rwose azahite afata amafunguro. Akamubwira ati ni karibu nabizanye. Wendi rero araza akareba ati hagarara aho ngaho aho ugeze ntuharenge, ibi bintu unzaniye ni ibiki? Uyu mumama ati ariko se ntiwambwiye ko rwose ukeneye kuza gufata umuceri ndetse n'imboga? Wendi ati ko nakubwiye se ko nyine ndi burye imboga, nakubwiye ko ndi burye jaride yose, atuzi ko neza wanyahiriye wagira ngo n'ibihuru byose duturanye wabikiriye kuri no sahane. Ahita rero atangira maze akajya afata ibyo kurya abitera uyu mumama, afata ku kiyiko akamutera akongera akamutera, arabimutera rero byose maze akabimumariraho rwose bikuzura hasi mu cyumba nyine cya Wendi. Uyu mumama ahita akina umujinya maze agasohoka, ahita rero agenda akitegura neza agafata ibintu bye agategereza nyine ko mama Wendi ataha. Abagitaha maze agahita amubwira ati rwose mabuja nari mbategereje ngo mbasezere. Mama Wendi ati nanose kandi habaye iki, yagukoreye iki? Uyu mumama ati rwose agasuzuguro k'umukobwa wawe kararenze, ntavuye hano nazamwica cyangwa akanyicamo kimwe, kugira ngo rero nirinde ibyo byose reka rwose nigendere ntazagira n'umujinya nkaba mukubise nk'isahane kuko umwana wawe arasuzugura bikabije. Uyu mumama rero agerageza kwinginga rwose, mama Wendi agerageza kwinginga uyu mumama ariko ntabwo biba bigishobotse kuko rwose aba yamaze gufata umwanzuro. Ahita rero yisohokera ati rwose ntimuzirwe munampamagara kubera ko uru rugo sinarugarukamo. Mama Wendi rero agenda ahamagara Wendi n'umujinya mwinshi yarakaye, maze akigera mu cyumba cye agasanga hasi ibiryo biruzuye imyenda nayo nuko ibintu nakavuye gusa. Ati Wendi ibi ni ibiki wakoze? Wendi ati umukozi araza kuhakoropa. Mama wati ariko ujya wibuka kuriya mumama atari umukozi wo mu rugo, n'uwo mba narazanye kugira ngo musigarane igihe ntahari kugira ngo rwose utaba wagira icyuba, ntabwo rwose uriya wari umukozi. Ikindi kandi uriya mumama yarangije kwigendera kubera ko rwose ngo umutesha umutwe. Wendi ahita yishima maze akaza yiruka akaza agahobera mama we ati ndishimye cyane rwose mama, ahubwo ubureka rwose atunganye niba yagiye. Mama Wendi ati ariko Wendi ushaka kuzanyica koko? Ushaka ko umutima uzahagarara? Wendi ati ngewe ati Imana ibyo bintu byindinde nizere ko itabyumvise kubera ko njye ntabwo nakwica mama wanjye.
mama wanjye umbyara, mama rwose ntuzongere kuvuga ibyo bintu kuko biranavugika nabi cyane no kubyumva. Mama ati none urabona ibintu nkorera koko hari ikizo unyifuriza, none se koko buri gihe nzajya nzana umuntu wo kugusigarana wo kugira ngo musigarane asigara gufasha imirimo igihe ntahari, nurangiza umunanize agende. Tekereza ko muri uku kwezi abamama bose bane bamaze kugenda kubera wowe, ubwo sumva ibi bintu koko nzabivamo. Wendy atega mama njyewe ndi umuntu mukuru nakwisigarana hano igihe udahari, rero rwose ntabwo nkeneye umuntu wo kunsigarana, bariya bantu ntabwo nkeneye, ndashaka ko muri ino nzu habamo njyewe nawe gusa, nta wundi muntu n'umwe nkeneye. Mama Wendy ahita amubwira ati oke, atangira vuba rero akora amasuku ubundi ujye gutegura nyine n'iby'umugoroba. Ni ukuvuga ko ibyo uriya mama yari gukora ugomba kubikora byanze bikunze byose. Wendy rwose uba wishimye ahita amubwira ati nta kibazo ndabikora byose ibyo ushaka. Mama rero wa Wendy aramubwira ati ariko ibyo wakugira byose umenye ko rwose ngomba gushaka undi muntu muzajya musigarana. Wenda atari koma rwose nta mpamvu. Mama ati ariko urabizi ko akazi kanjye kamfata cyane, ntabwo rwose nkunda kuba ndi hano. Wenda atari ko ababyeyi ba Mimi nabo ntabwo baba bari mu rugo, nyamara rwose ntabwo bajya bamushakira umuntu basigarana asigara mu rugo wenyine. Ariko mama uzi ko ntagifite imyaka 8, ndi umuntu mukuru nakwisigarana. Mama we ahita arakara ati ariko njyewe ntabwo rwose ndi ababyeyi ba Mimi, njyewe ndi mama wawe, ntabwo rero nakora ibyo bo bakora. Unyumve kandi untege amatwi, ngomba gushaka undi muntu muzajya musigarana. Wendy rero ababaye cyane nyine akora akazi aba agomba gukora, maze agasohoka akajya kureba nyine Mimi. Mimi ni umukobwa w'inshuti ye nyine bari mu kigero kimwe, banaturanye rwose. Ajya kumureba rero maze Mimi akamubwira ati ariko kubera iki mama wawe ahora rwose agushakira umuntu mugomba gusigarana? Njyewe ntabwo ari uko bimeze, njyewe mama wanjye agenda mu gitondo cya kare akaza nimugoroba, nirirwa mu rugo njyenyine, inzu iba ari iyanjye. Ni ukuvuga ngo ntumbira umuntu nshaka, ngakora ibiro uko mbyumva, mbese nkora ibyo nshaka guhera mu gitondo kugeza nimugoroba, nta muntu n'umwe wo kumbangamira. Wenda ati ubonye na mama wanjye byakabaye ari uko bimeze, akabyumva maze akareka kuzajya rwose nzanira bariya ba mama by'uko bambangamira, bambuza kwikorera icyo nishakira. Mimi rero ati umva ugomba kumenya nyine icyo gukora kugira ngo nazane n'uwundi nyine n'uwundi uza kugusigarana nawe nyine uzareba ukuntu uzabigenza ku buryo nta n'umwe uzigera aguma iwanyu ntibakakubangamire. Wendy rero ati ubundi niyo mpamvu ni inshuti yanjye, nkunda ko rwose uhita ungira inama yihuse, ibyo bintu nzabikoraho neza ku buryo ntawe uzaguma iwacu, mama azagira aho arambirwe maze abareke. Mimi rero rwose uba ari kubeshya Wendy, ibi ntabamubwira ntabwo ari byo bayifuza na gakeya. Arataha maze yagera mu rugo amaze gutandukana na Wendy, agafata ibyo kurya akarira mu isafuriya nyine ibyo kurya bikonje bitanashyushye kubera ukuntu nyine aba yananiwe guteka ibindi, maze akabirya ari kurira ati ariko kubera iki rwose Wendy amahirwe yose ari wajyaho iwabo bamushakira umuntu rwose uza kumukorera ibintu byose, umuntu umufurira akamutekera akamukorera isuku, we buri gihe arya ibyo kurya ashaka akanywa ibyo ashaka, nyamara dore ngiye rwose no guteka biba byananiye, nyamara mama wanjye ntashobora kunshakira umuntu rwose uza kumfasha. Niyo mpamvu nanjye ngomba kuzajya nkora ibishoboka byose kugira ngo nyine nawe ndi nawe uwo muntu ube kugumana nawe nyine ajya kuguma mu buzima nk'uko nanjye ndimo. Wendy ni umunyamahirwe cyane, mama we aramukunda aba yumva yamukorera byose, naho mama wanjye yibera mu gushaka amafaranga gusa, ntabwo rwose ajya anyitaho, ntamenya niba nariye niba nambaye, ntabwo rwose amenya ibyanjye. Wendy rero we utaba rwose uzi imigambi ya Mimi habe na gatoya, ataha noneho rwose yarakaye maze agahita agenda akavuga mama we ati mama ubu nzakora iki kugira ngo rwose umenye ko nakuze? Ese nuko ntaratangira gukorera amafaranga, harabura umwaka umwe gusa ngo ndangize kaminuza, ubwo rero rwose urabyumaze atantangira kuyakorera. Ikindi kandi niba rwose utekereza ko ndi umwana nzashake se basi umusheri kugira ngo umenye ko nakuze, mama we ahita ahaguruka ati uramufite se?
wenda ati hoya, ariko ndabona aricyo kigiye gukurikira kugira ngo rwose umenye ko ndi umuntu mukuru. Mama rero ahita amubwira ati icara hano rwose maze tuganire twitonze. Wendi rero aricara maze akabwira mama ati rwose ntakubeshye, ntabwo nkeneye rwose bari aba mama uzana hano mu rugo. Mama we atumva rero nkubwire mwana wanjye nta kindi rwose gituma mbazana si ukutakwizera, ariko se nawe utekerezanya ku kazi nkagenda nkaba namara icyumweru nkamara ibyumweru bibiri, urumva koko ntagusiga wenyine? Ese uramutse ugize ikibazo mu nzu urumva ntazabyibabarira? Papa we yarapfuye, ni wowe rero wenyine nsigaranye kuri ino si, ni nawe kandi mfite wo kwitaho, uri umwana wanjye urabizi. Wendi rero ahita asakuza ati kandi mama rwose nakuburije inshuro nyinshi ntukanyite umwana, nibura cyo mvuga ko ndi umukobwa wawe ariko ntukanyite umwana rwose, njye ntabwo ndi umwana. Mama we ati umbabarire rwose uri umukobwa mukuru wanjye. Ati rero ngomba rwose gushaka undi muntu umusigarana, ahubwo noneho nafashe icyemezo ko nzashaka umuntu ukuze kurenza abandi bose nigeze gushaka, nibura nyine ujye umubonamo nk'umubyeyi wawe. Wendi ati rwose mama urarushywa n'ubusa, n'undi uzazana nzakora ibishoboka byose na wagende, nta mama rwose nshaka n'umwe uzaguma hano. Nibitinda rero mama Wendi aba yabonye undi mama ugomba kuzajya asigarana na Wendi, aba noneho nyine ari umumama mukuru rwose, ari umumama kandi ufite n'umuhungu w'umusore nawe rwose wiga muri kaminuza uri mu kigero kimwe na Wendi. Uyu mama rero araza maze mama Wendi akamubaza ati none se usanzwe umenyereye aka kazi? Uyu mama ati yego, aho nabaga rwose naho hari umwana waho nitayeho kuva akiri mutoya, ubu rwose yaramaze kuba inkumi. Nakavuyeho rero kubera yuko bagiye nyine mu kindi gihugu, niyo mpamvu nakaretse naho ubundi nari kuzakomeza nkakora kugeza nshaje. Mama Wendi rero arishima ati ndumva rwose umenyeranye n'abana nyine bo mu kigero cy'uwanjye, reka ahubwo muhamagare maze aze umusuhuze. Aramuhamagara maze Wendi akigera muri saro mama we ahita amubwira ati dore rero umumama mushya nazanye muzajya musigarana. Wendi ahita yikaraga maze akimyoza n'umujinya mwinshi agahita ahindukira agasubira mu cyumba. Mama wa Wendi agira isoni maze akabwira uyu mumama ati maze ibyo ubonye ntubyiteho ihangane rwose. Uyu mumama rero ahita abwira mama Wendi ati ntuhangayike ndabimenyereye kandi ndabizi tuzumvikana rwose. Mama Wendi ahita amubwira ati rero niba nta kibazo ubu rwose ibare nk'aho watangiye akazi. Uyu mumama ahita abwira mama Wendi ati reka njye kuzana rero ibi bintu byanjye byose maze rwose ntangire akazi nta kibazo. Uyu mumama rero ahita agenda akajya mu rugo ahita abwira nyine umuhungu we ko yabonye akandi kazi kandi rwose agomba kukajyaho byihutirwa. Gusa aramubwira ati ntakubeshye umukobwa ngiye rwose kwitaho ni umukobwa w'umwirasi cyane arasuzugura, ntabwo mbizi niba tuzashobokana ariko nyine ngomba gushyiramo intege. Abwira rero byose umuhungu we maze uyu muhungu uba witwa Mendese agahita abwira mama we atari kose mama ubu kuko kubera icyo ugiye kujya kuri ako kazi nkurikije ukuntu wambwiye uyu mukobwa ndumva rwose mutazashobokana, azajya akubangamira maze akunanize. Mama we ati nta kundi nyine kubera kurega mwana wanjye dukeneye amafaranga. Mendese ati rwose ma kuki ibi byose ari twebwe bibaho, kuki buri gihe ari twebwe tugomba nyine kuba duhangayitse kugira ngo tubone amafaranga? Kubera iki rwose njyewe ntarangiza amashuri yanjye vuba maze nkabona akazi ibi byose nkabikuruhura? Mama rero wa Mendese ahita amubwira ati mwana wanjye n'ubundi nibyo nyine ntegereje, gusa ubu ngomba gukora cyane kugira ngo nkwiteho ku mashuri yawe, kwishyurira amashuri, nkugurira buri kimwe cyose gikenewe. Nanjye nzicara nduhuke umunsi uzaba wararasoje amashuri n'amanota meza maze rwose ukabona akazi keza, uwo munsi rwose nzaba nishimye cyane. Noneho uzatangira unyiteho nanjye nduhuke, ariko mbere yaho ngomba gukora ibishoboka byose rwose nta kuruhuka guhari.
Mendese ahita abwira mama we ati mama rwose ntabwo wabyumva ukuntu nanjye numva rwose icyo gihe gitinza kugera kubera ko nzakwitaho mu ruhure ndabangamirwa ukuntu mba mbona uruha rwose ukora utaruhuka. Mama rero wa Mendese ahita ahaguruka maze agahobera umuhungu we ati mwana wanjye ndagukunda cyane kandi mba numva ngufitiye icyizere ko rwose uzavamo umuntu w'ingirakamaro. Mendese ati nanjye nuko rwose mama nanjye ndagukunda cyane kandi humura rwose biri hafi kurangira. Mama wa Mendese yarajya gutangira akazi maze mama wa Wendy aramwakira akamwereka nyine icyumba agomba kuzajya araramo ahita amubwira ati n'ubundi nari ngiye ku kazi ubwo nyine umukobwa wanjye aracyaryamye mutegurire ibya mu gitondo kandi rwose ibintu by'ibirungo birimo urusenda ujye ubyitondera kubera ko arwara igifu ujye ushyiramo uturungo duke cyane igihe ikirungo kigiye gukoresha kiba kirimo agasenda. Mama rero wa Mendese ahita abwira mama wa Wendy ati nta kibazo rwose ndabikora nk'uko mumbwiye. Mama rero Wendy amara kugenda maze mama Mendese agasigara ari kureba inzu yose nyine abareba ukuntu nyine iyi nzu iba ari nziza cyane ahita agenda agakuramo imyenda maze akambara imyenda nyine agomba kwambara ari mu kazi agahita ajya mu gikoni. Umunsi wakurikiye rero abari mu masaha y'igitondo mama Mendese aba ari guteka ari kwiririmbira rwose Wendy rero yinjira mu gikoni afite n'imyenda myinshi cyane aba afite mu maboko maze agahita yijugunyira uyu mama ati genda vuba ujye kumfurira iyi myenda kandi ifure aka kanya nibyo nshaka. Mama Mendese ati nta kibazo rwose mwana wanjye ndayifura ariko reka mbanze nsoze guteka kuko nari nabitangiye. Wendy ati n'ikindi gihe ntusongere kukumbwira ngo ndi umwana wawe njye ntabwo naba umwana w'umumama umeze nkawe ubwo nyine akaba bivuga mu mvugo nyandagazi nuko nyine atari njye simba msubiramo neza nk'uko we aba bivuga. Maze uyu mama ati nta kibazo rwose reka njye kuyifura. Wendy ahita asohoka yizunguza cyane maze uyu mama ibintu byose bigahita bimuyobera ahita rero azimya gaze maze akabanza akajya gufura imyenda abagitangira gufura Wendy akabaraje n'indi myenda myinshi cyane araza yose agahita yijugunya ku mutwe w'uyu mama ikamunyanyagiraho ati fura niyo yose. Mama Mendese ati iyi myenda ariko niyo nafuze ejo nta nubwo rwose wigeze uyambara na rimwe kubera cyo uyigaruye kandi ngo nongere nyifure. Wendy ati sicyo cyakuzanye hano si akazi waje gukora yifure vuba kubera kuri bara nayifuze ejo ubwo nyine ntabwo uzi gufura warayipfubije ntabwo ureba se ko isa nabi. Wendy ahita afatiye imyenda yose akayishyira hasi maze agatangira kuyikandagira n'inkweto nyine ayahanduza ati fura vuba uzi ko utazi gufura. Mama Mendese rero rwose ubabaye ntukambira ababonye umwana umwubaha ukabigeza aha ahita abwira Wendy ati ariko se Wendy ni iki koko nagukoreye kugira ngo unkore ibi bintu byose ko ntigeze nguhemukira kuki rwose unkore ibi bintu byose. Wendy ati ntabwo uzi icyo wakoze. Icyo wakoze ikosa rimwe wakoze ni ukuza hano njyewe ntabwo ngukeneye aha ndashaka ko usubira mu mwobo wavuyemo ahantu ntazi ubwo rero uzasezere mama wanjye umubwire ko aka kazi utakigashaka ugende naho ubundi rwose nzatuma ubuzima bwawe buba bubi kurenza uko waba ubitekereza. Umunsi wakurikiye rero Mimi aza gusura Wendy baba bicaye muri salo bari kuganira baseka cyane bishimye rwose. Wendy rero ari kubwira Mimi ati uzi rwose umumama mushya banzaniye ishusho ibintu namukoreye namuhaye ugenda byose ngo afure n'ibyo yafuze mbimusubizamo baba bari kubiseka rero rwose ubona bameze nk'ababyishimiye. Mama Mendese rero ahita aza abazaniye juice biba ari ibirahure bibiri biteretse ku gaplato araza rero agahereza icya mbere Mimi akamubwira ati mama murakoze cyane maze akajya guhereza Wendy ahita amubwira ati mva imbere rwose n'umunuko wose ufite sinshaka kongera kukubona ariko ubundi ko nakubwiye ngo uzasezere mama utahe kubera icyo ukiri hano mva imbere rero ntabwo nkeneye kongera kukubona. Mimi atari ku Wendy uya hafi rwose ubu nkubaha ukabigezaho. Wendy rero ahita yigira mu cyumba
maze mimina wakafata cya kirahure abafite akagisubiza ku gaplato agahita akurikira Wendy akabwira yinyine mama Mendeze ati hangane wirira reka rwose njye kumuvugisha. Ajya mu cyumba rero maze akabwira Wendy atariko Wendy noneho rwose urakabije urabona ko izo strategies zawe ntabwo ziri gukora mu byukuri uyu mubyeyi yakabaye angana na mama wawe Wendy ati ariko ntabwo ari mama wanjye ati nyine uramwubahutse cyane wakabaye rwose ushaka izindi strategies ukoresha apana izi ngizi kuko nyine ntabwo bigaragara neza Wendy ati none se nakoresha iki ko ibyo umubwira byose mbona atabyumva Mimi aturabyumva ute se turamutse tumuhaye rwose nk'umuti ku buryo ari burware Wendy ati maze se nkamwica Mimi ati hoya ntabwo twamwica twamuha nyine umuti uri butuma arwara maze ntagaruke ku kazi Wendy ati none se wabimfashamo Mimi ati yego nabigufashamo ariko nanone ukomeze nyine ubwire mama wawe ko agomba kumwirukana kugira ngo rwose utekane nyamara rwose Mimi nuko bari kugira iyi nama yose Wendy ni nk'aba mufitiye ishyari kuko Mimi aba yifuza ko rwose mama we yamushakira umuntu umukorera ibi byose baba bakorera Wendy ashyira iminsi rero maze mama Mendes agasaba uruhushya mama Wendy aramuha maze agataha umugore akimubona maze rwose akishima ati mama nari ngukumbuye ndishimye rwose kubona ugarutse mama aramubwira ati nange nari ngukumbuye mwana wanjye ariko nyine uzise ukuntu nkuzaniye inkuru nziza umumama wari hano nkora n'umwana mwiza cyane yagiye muri misiyo y'akazi maze azandaniye iyi myenda yose ureba abari kuyimwereka rero iri mu gikapu Mendese abari kurambura maze akajya abwira mama ati ndishimye rwose ku bwawe mama gusa uyu mumama ashobora kuba rwose ari umuntu mwiza byo naho se amakuru ya Wendy wa mukobwa ujye umbwira nyine w'umunyamahane cyane mama Mendese ati uriya we rwose uriya mwana nawe yuko nateye ni umwana mubi cyane nta kintu kimwe atankoreye kugira ngo nsezere akazi ariko rwose ntabwo nagasezeye nihagazeho Mendes ati kubera icyo utagasezera ma sinakubwiye yuko nanjye nashaka akazi maze nkaba ari njye nkwitaho mama Mendes ati ariko ni njye nakubyaye ni nanjye ngomba kukwitaho ntabwo ari wowe wambyaye Mendes ati none se urumva rwose uwo mwana atazagukuramo ishisha ahubwo mama we rero ati impamvu rero nashaka gusezera kari akazi uriya mu mama nkorera ni umwana mwiza cyane reba nawe ibintu byose aba yampaye ikindi kandi umushahara mpemba nta handi hantu na hamwe nawubona niyo mpamvu rero ngomba kwihanganira uriya mwana w'umukobwa maze rwose nkamwihorera nkigumira ku kazi kanjye kubera ko rega nkeneye amafaranga mama wa Mendes rero aramubwira ati ngomba kwitegura maze ngasubira ku kazi atangira kuzinga imyenda Mendes aba yicaye ku buriri ari gusoma igitabo maze mama akabona mama atangiye kubira ibyunzwe abameze rwose nk'umuntu unaniwe cyane Mendes aramubwira ati mama ko mbona rwose unaniwe waruhutse wahamagaye maze ugasaba uruhushya mama wa Mendes ati hoya haracyari kare cyane kugira ngo rwose ntangire gusaba impushya za hato na hatoya Mendes ahita ahaguruka atereka nibura rero gufashe amukoraho maze kumva mama afite umuriro mwinshi cyane ariko ahita amubwira ati mama uzi ko urwaye kuko kubera iki utasaba uruhushya rwose ukaruhuka mama we ati hoya ntabwo nkeneye gutakaza akazi mwana wanjye urabizi ko aya mafaranga nyakeneye ngomba kugenda byanze bikunze nyamara ariko yari amaze gucika intege aba aguye ku buriri aba ariko atangira noneho no gutaka munda bari kumurya cyane Mendes agira ubwoba ati mama rwose urarembye kandi ubuzima bwawe ni ingenzi rero rwose ugomba kubanza ugakira ahita amuryamisha ku buriri maze mama we rwose agahita agwa nk'igiti neza ahita aryama maze akaza gusinzira arakanguka ariko n'ubundi agasanga aracyameze nabi agasanga rwose munda haracyamurya ntabwo rwose ameze neza habe na gatoya ahita rero abwira uyu muhungu ati mwana wanjye ntabwo rwose aka kazi nakabura kuko kamemba amafaranga menshi ahubwo ndumva wagenda maze ukaba unsigariyeho kugira ngo mpabuja rwose atanyirukana ndamuhamagara mbimusobanurire maze mubwire ko ugiye kubuhambereye umwanya ndwaye rwose mbanze mfata agatege
mende satose koko nciye ko mu mama nta kibazo ariko se wa mukobwa wambwiye imeze kwa kundi ubwo kutabeshye tuzashobokana ma kuba mbwiye kuri ya mukobwa rwose ari umunyamahane cyane mama we ati mwana wanjye urabizi ko rwose nakureze nkwigisha kwicisha bugufiya uzamuhura uriya mukobwa icyo dushaka turakizi turashaka amafaranga kugira ngo wikurangize uzamuhure rero rwose wikorera akazi kawe ugakore neza ntuzansebye kandi mwana wanjye utazatuma rwose banyirukana kuko hari akazi ndacyagakeneye cyane mama wambiye ndetse kandi arabubwira ati rero ntubyanga kungirayo ubwo rwose ndahita njyayo kuko ntabwo nareka akazi kanjye nkabura nkareba Mendese yumva ko mama we rwose akeneye gusubirayo maze ahita amubwira ati mama nta kibazo rwose ngaho uryamuruhuke reka rwose nkora akavarize maze ngende ariko nyine urabanza uhamagare uwo mama umubwire mama wa Mendese ahamagara mama Wendy maze akamubwira ko arwaye ariko agiye kuba yohereje umuhungu we akaba amusimbuye ko ari umuhungu mwiza cyane kandi witonda rwose nta kibazo ntacyo azangiza mu rugo rwe mama Wendy aramubwira ati nta kibazo Mendese rero aritegura maze agafata akavarize ke akagenda nyine akajya kwa mama wa Wendy aragenda agakomanga maze Wendy akaza gufungura mama we rwose aba yamubwiye ko nyine uyu musore ari buze kuza gusigariraho mama we Wendy aba akimukubita amaso atari ku bundi iwanyu ntabwo mugiraho mucya ko umuntu ufite varize ubwo ni wowe nyine waruje gusigariraho mama wawe Mendese ati yego abamuhereza n'ikiganza ati ndabasuhuje maze uyu mukobwa akamurebana agasuzuguro ati mvana iyo myanda y'intoki mu nzira mvana iyo myanda y'intoki imbere Wendy ahita atangira kumubwira ati se iwanyu nta byo kurya bihaba kuki mwese muba muhahunga nabwiye mama wawe ngo uko mwese ntabakeneye muzagende rwose mugumeyo kubera iki kandi nawuje ntabwo rwose ndi butume winjira Mendese ati ariko wandika rwose nkinjira maze ngatangira akazi nta mpamvu zo gukererwa kubera ko mama wawe arabizi ko ngomba kuza sinumva rero aramutse aje agasanga nta kintu nakoze ko rwose byaba ari byiza Wendy ati ntabwo uri kwinjire subirayo rwose ahita yikubitiraho bujya kwifungira maze akisubirira mu nzu uyu musore aguma hanze maze akabona nta yandi mahitamo akitahira mama we rero akimubona ati mwana wanjye kugarutse Mendese ati uriya mukobwa ni shitani igenda neza neza atuwakareba ukuntu ari keza cyane ntabwo rwose wamenya yuko gafite ubugome bungana nk'uko gafite ati gafite imishiha ati sinzi ikintu rwose kimutera imishiha ukuntu ari umwana w'umubakire afite buri kimwe ubundi buri iriya mishiha yose ayikura hehe gusa ntabwo nzasubira muri rwa rugo nta nubwo nzongera gukandagira imbere yarwo mama ati hoya mwana wanjye wimbwira ibyo bintu ugomba rwose kugenda ukansimbura kubera yuko rwose uyu mama wa Wendy namubwiye ko ugomba kujyayo uramutse rero utagiyeyo yagira ngo ndi umubeshyi yagira ngo rwose ndi kumutuburira maze akaba yanyirukana ku kazi kanjye kandi rwose ntabwo mbishaka mama rero wa Wendy arataha maze akabaza Wendy ati rwose Wendy nta muntu waje hano Wendy ati hoya ati none se ko rwose uriya mama yari yambwiye ko ari kohereze umuhungu we akaza kuba amusigariyeho kubera icyo ataje atangiye se kandi kujya mbeshya Wendy rero ahita abwira mama we ati ahubwo se uriya mama ubundi ntiyari yavuze ko rwose yasezeye ku kazi niko yari yavuze ngo ntabwo azagaruka mu kano kazi ntabwo agashaka niyo mpamvu rero rwose n'uwo muhungu atiriwe amwohereza kubera ko nyine atagakeneye mama wa Wendy ahita avuga ati hoya uriya mama agaragara nk'inyangamugayo ibi bintu ntabwo yabinkora reka muhamagare numve nyine abinyibwirire neza ko rwose yasezeye ku kazi mama Wendy afata telefone akaba arahamagaye telefone rero ya mama Mendese itisona gusa akiri kubwira Mendese ko agomba gusubira kuri aka kazi mama Mendese rero aritaba maze mama Wendy akamubaza ati none se ko wari wambwiye yuko ugomba kohereza umuhungu wawe kugusimbura kubera icyo ataje mama Mendese ati yaje ariko rwose yabuze umufungurira mama Wendy ati hoya ntabwo ibyo bintu bishoboka kongera akahita abaza Wendy bakiri kuvugana Wendy ati hoya ntabwo yigeze agera hano nyamara rwose niwe uba wamusubijeyo mama rero
wawe ndahita abwira mama Mendese ati ubwo rero itubwira uyu muhungu wawe noneho rwose ahita aza busigarireho kuko ubu ndahari ndamwakira nta kibazo. Mama Mendese ati murakoze cyane rwose mabuja, reka mpite mubwira ase aka kanya. Bava kuri telefone rero maze mama Mendese agahita abwira Mendese atumva gira vuba rwose itegure uhite ugenda, dore aranampamagaye none ko arahari humura nta kibazo uragenda kwakire. Mendese rero asubirayo maze agakomanga ubundi hagaruka uwindi gufungura ni mama wenyine umusanze muri saro, maze akumva umuntu ari gukomanga umwanya munini ahita abwira wenda atari ko uwindi nta matwi ugira, ntabwo se wumva ko hari umuntu uri gukomanga kubera ko utagiye kumureba. Wendi rero ahita ahaguruka maze agasanga ni Mendese ahita amubwira atumva ariko wowe ko nakubwiye ngo ntuzagaruke hano ntabwo wumva nta matwi ugira, ubwo nshaka ko nawe ubuzima bwawe mbugira umuriro waka neza neza wakwisubireyo hakiri kare. Mendese ati hoya ntabwo ndi busubireyo ndetse ngomba kuvugana na mama wawe rwose kubera yuko ntabwo natenguha icyizere cya mama. Mama aranyizeye kandi azi ko rwose akazi ke nzagakora neza mu gihe arwaye, ubu rero ndeka rwose ninjire. Wendi rero akomeza gusakuza abwira uyu musore ngo nagende, maze mama Wendi akaba yumvise abantu bari gusakuza aza kureba maze agasanga Wendi rwose yabujije uyu musore kwinjira, ahita amubaza ati ni wowe se Mendese? Bambwiye ko rwose uri kuza gusigaraho mama wawe. Mendese ati yego rwose ni njyewe, ahita amusuhuza rero maze akamubwira ati ni karibu mu nzu ngwino nta kibazo. Mendese arinjira maze mama Wendi akamwereka icyumba agomba kubamo, amwereka rero kandi n'ibintu byose maze akamubwira ati nta kibazo ubu rwose watangira akazi. Wendi rero ahita abwira mama we ati nabo rwose ntabwo azahaguma iminsi itatu niyo myinshi, ntabwo azaba akiri muri iyi nzu ndabizi azijyana. Mama wa Wendi ati ariko mwana wanjye ko rwose nzakugire nte, uhatse gukomeza kuntesha umutwe kuko ari njyewe rwose uri kunaniza. Mendese rero agera muri uru rugo maze agahita atangira akazi, amasuku rwose yose agahita ayakora ibintu akabishyira ku murongo. Ku mugoroba rero arateka maze agategura ameza, mama Wendi ndetse na Wendi bicara ku meza bari gufata amafunguro. Mama Wendi atangira gufungura maze agahita avuga ati mbega amafunguro aharyoshye, ati ibi byo kurya biryoshye cyane. Ahita rero ahamagara Mendese ati ngwino hano, ati none se uzi no guteka? Ati yego nyine mama wa mama wawe yambwiye ko rwose uzi guteka, ariko ntabwo nari nzi ko nyine ari kuri uru rwego biraryoshye cyane. Mendese ati yego nzi guteka rwose kubera ko rega ni nanjye mbikora igihe kinini mu rugo kuko mama akunda kuba nyine yagiye ku tuzi dutandukanye, yarabinyigishije rero byose ibikenewe ku buryo rwose nanjye nta kibazo na kimwe mba mfite mu gukora iyi mirimo yo mu rugo. Mama Wendi rero arishima maze akabwira uyu musore ati komerezaho rwose muhungu mwiza urakoze cyane. Wendi rero we aba yarakaye kubera ukuntu baba bari gushima nyine uyu musore ahita yimyoza, maze mama ati ariko icyo si ikinyabupfura rwose gute uri kwimyoza, musaba imbabazi vuba. Wendi rero ahita abwira mama we ati njyewe uyu muhungu simukunda, aseka rwose ahita avuga nyine itungo rimwe ryo mu rugo ngo aseka nkaryo. Mama we noneho ahita arakara ati umva ndavutse ngo musaba imbabazi ntabwo ari uko nakureze. Wendi ahita atangira kwikoroza akikoroza cyane, mama we ati ndabyumva nyine iyo nkurura rwose niyo uri guhimba ntayurwaye. Hashira akanya maze akarekera gukaraba gukorora. Mama Wendi ati ngaho rero umusaba imbabazi dore inkorora yakize, akongera agatangira nanone gukorora. Mendese ahita abwira mama Wendi ati ntugire ikibazo rwose mama, nta kibazo mwihorere njyewe ntacyo bintwaye. Ahita rero yisubirira mu kazi ke maze bakaguma ku meza, gusa mama Wendi rwose aba ababajwe n'imyitwarire y'uyu mwana we abako natagira ikinyabupfura nta muntu n'umwe yubaha. Uwo mugoroba rero Wendi na mama we bava ku meza maze Wendi agahita asanga Mendese mu gikoni, ahita amubwira atumva ndakubwiza ukuri ndaje nkunanize ku buryo wowe wenyine uzijyana.
Mendes ati mbabarira rwose nta bibazo nshaka wiza kumbangamira. Wenda ati reka nyine nkwereke itangiriro, nkwereke agatonyanga mu nyanja k'ibyo nzagukorera. Ahita afata isahani maze Mendes ati ugiye kubigenza ute? Wende agahita yirekurira hasi kameneka nyine gasakuza. Mama Wende aza yiruka ati ibyo ni ibiki bibaye? Bahita batungana intoki. Mendes avuga ati Wendy amenye isahani. Wendy nawe ati ni Mendes uyimenye. Mendes ahita yicecekera maze mama Wende agahita amubwira ati ubutaha rwose jya ubyitaho nyine woze witonze. Wende ati mama nta kintu bikubwiye n'ukuntu akumeneye isahani imwe rwose muzihenze cyane ziri hano. Mama ati ni agisida kandi byaba kuri buri wese, nawe byakubaho ndetse nanjye byambaho. Mureke rero rwose maze akora akazi ke, sohoka kuko va muri icyo gikoni. Wendy rero aba ari gusohoka maze agahita ahindukira akarebera Mendes ku rutugu maze agahita amumwaza nko kumubwira ati urabibonye se ko byose mbigushyizeho? Mendes azunguza umutwe maze agahita akomeza akiyogereza akamwihorera. Umugoroba rero Wendy asanga Mendes mu cyumba maze akamubwira ati ntabwo ugomba kuguma muri uru rugo. Mendes ati nzahaguma kugeza akazi naje gukora karangiye. Wendy ati uratekereza se yuko ushobora kuzamara undi munsi hano? Uretse rwose ndakwereka none icyo ndi bugukorere, ntabwo kiri bugusiga amahoro. Mendes atari kuko wibonyemo iki? Wumva uri umunyembaraga cyane ku buryo abantu bose baba bashaka kuba iruhande rwawe. Icyakubwira ukuntu niba hari ikintu kimbangamiye ari ukuba rwose ndi muri runo rugo nawe ururimo, nuko nyine ari akazi ka mama, naho ubundi sinakabaye ndi hano. Akazi kangiro nikarangira nzahita nigendera rwose, nanjye kandi sinzigera ngukumbura, humura sinzigera nkenera no kugaruka muri runo rugo. Wendy arahita abwira Mendes ati ndabona rwose bameze amababa, ariko buretse ndaje nyapfure nyagukureho. Ati ndaza kukumanura aho hantu wimanitse maze rwose wongere ukandagize ibirenge hasi, ndabona wishyize mu kirere cyane, nyamara ngewe rwose nta muntu ujya untsinda habe n'umwe. Mendes ahita amubwira ati sawa ukora icyo ushaka, ubwo nyine turabitegereje ibiri bukurikire. Mu masaha y'ijoro rero baryamye, Wendy aragenda agafata wayini ya mama we, wayini rwose ibihenze cyane, maze akayifata akagenda akayisuka muri lavabo ahantu nyine baba bari bogereza ibyombo, agasukamo amazi menshi n'isabune, maze rwose ya nzoga yose ikagenda n'umuhumuro wayo ukashira. Ahita afata rero rya cupa ivuyemo maze akagenda gahoro yomboka, akagenda akarirambika iruhande rwa Mendes uburyamye rwose asinziriye. Ararifata rero akarimurambika iruhande maze akagenda yiruka, aragenda akabyutsa mama we ati mama rwose byuka noneho wumve ibintu byabaye. Mama we ati kuki uri kumbyutsa aya masaha? Nkeneye kwiruhukira mbananiwe. Wenda ati mama ibintu ngiye kukubwira ntabwo wabiruhukana. Atuzi wa muhungu wazanye ni umusinzi, yanyweye inzoga ari muri saro yanyweye yasinze. Ndakubwiza ukuri rwanda inzoga zose ziri muri ino nzu zose yazinyweye akazimara. Mama we rero ntabwo rwose aba abyumva ukuntu uyu mwana yaba atangiye kujya asindira mu rugo rwe. Ahita aza yihuta maze bagera muri saro bakamubura. Wenda agahita amubwira ati mama ubwo wabona yagiye mu cyumba cye, ngwino tujye kumurebayo. Wenda nyine aba yizeye ko niba ajya mu cyumba cye bari busange aryamanye n'icupa, maze mama we rwose agahita yemera ko uyu musore ari we warinyweye. Bagenda bihuta rero bakigera mu cyumba, mama wa Wendy akareba ati none se Wendy icupa wambwiraga, inzoga wambwiraga yanyweye siriye ko uyu mwana mbona yisinziriye? Ntabwo rero ko uyu mwana rwose yasinziriye kare, ntabwo ngo ari kunywa inzoga. Wendy rero ahita atangira kureba areba nyine ashaka rya cupa, akareba ahantu hose ati rwose mama ndakubwiza ukuri namwiboneye ari muri sala ari kunywa inzoga. Mama we Wendy rero ahita amubwira ati Wendy rwose tujye kuryama, mbabarira ntukanesha umutwe ubwo nyine warebye nabi cyangwa warose. Bahita bagenda rero Wendy rwose akagenda ababaye cyane kuko nyine kuri iyi nshuro abasebye.
bamara gusohoka maze Mendese agahita abyuka ryacupa mu by'ukuri nyine aba yaryumvise wenda rihashyira maze agahita arifata akarishyira mu mashuka mo imbere ahita abyuka rero noneho akarifata maze akarisubiza nyine aho andi macupa yose abasanzwe bayajugunya buracya rero maze abari mu masaha ya saa sita nyine bari gufata amafunguro mama rero wa wendi abwira uyu musore atumva genda unzanire kuri ya wayini yanjye ahita yimurangira nyine iba ari imwe rwose akunda cyane kurusha izindi atugende yinsukire mu karahuri unzanire uyu musore rero ahita abwira mama wa wendi ati nta wayini ihari ntayo rwose wenda ahita atera hejuru ati nakubwira mama yarayinyweye rwose yayinyweye arayimara maze Mendese nawe ati hoya urabizi ko ntayo nanyweye urabizi neza uko byagenze wenda ati hoya wayinyweye batangira kuburana maze mama wenda agahita abacecekesha ati nimuceceke mwese rwose ntabwo nshaka kubumva mutongana agahita abwira wendi ati byihorere ibyo bya wayini nta kibazo ndagura indi ati subirire mu kazi kawe rwose Mendese maze gukomeza gutongana Mendese rero ahita asubirayo maze mama wa wendi akabaza wendi atari ko wendi kubera iki rwose uriya musore utamwiyumvamo nyamara n'umwana mwiza akora ibintu byose neza aritonda kandi arumvikana kubera iki rwose umunaniza kubera icyo umukora mukobwa wanjye nkunda wendi ati mama rwose ntabwo mushaka hano ariko si nawe gusa nta n'undi muntu rwose nshaka uza kuba hano ngo araje ngo dusigarane ndashaka ko uru rugo ruba urwanjye nawe maze waba udahari akaba ari njye dusigaraho nyine njyenyine mama we ati ibyo ntabwo byashoboka nta n'ubwo bizigera bishoboka nta na rimwe rwose nzagusiga wenyine muri iyi nzu wendi ati nanjye nzabananiza ejo kugeza igihe rwose bose bazajya baza umaze iminsi ibiri agahita agenda ntagaruke umunsi wakurikiye rero ko abari mu masaha y'umugoroba wendi yinjira mu cyumba cya mama we agenda gake cyane maze akagenda agahita areba mu isakoshi ye ahita akuramo rero telefone maze yarangiza agahita ayihisha mama we ahita yinjira agahita amubaza ati wendi washakaga iki wenda ati nari njye kukureba gusa ntabwo nari ngusanze mu cyumba cyawe ariko none ubwo nkubonye ubwo nta mahoro reka rwose nigendere wenda ati none mama wenda ati none se wendi umeze neza nta kibazo ufite ko ndeba se njye udatuje mu maso habaye iki wenda ati mama ntacyo rwose nuko nari njye kukureba ahita asohoka rero rwose ubona nyine ameze nk'umuntu ufite ikibazo mama wendi ahita asigara avuga ati ariko hari ikintu kitagenda rwose uyu mwana ashobora kuba hari ikintu yaraje gufata hano kubera ko ukuntu ambonye akikanga ntabwo bisanzwe yaba ari njye yaraje kureba ntabwo rwose aba yikanze bingana bityo ahita rero amukurikira gakeya maze akareba nyine aho aba agiye wenda ahita agenda akinjira mu cyumba cya Mendese maze mama we agahita amwinjira inyuma ahita asanga rero wendi hari ikintu amaze gushyira mu kabati ka Mendese mama we wendi ahita amubwira atumva akubwire wendi ntaravuga amagambo abiri ndashaka ikintu ushyizemo aho ngaho kimpereze wenda ati ntacyo mama ati ntacyo rwose mama ati mpereza ikintu ushyizaho kandi simbisubiremo ibintu mvuze wenda ahita azana ya telefone maze akayihereza mama we mama rero wenda ahita amubwira ati wendi kubera icyo uri mubi koko kubera icyo uri umwana mubi ubu ngubu wari utwaye telefone yanjye kugira ngo uyishyireho mu kabati maze uze kumbwira ko uyu musore yayibye kubera icyo uri mubi ubwo rero Mendese ahita yinjira maze agahita yumva nyine ibyo bari bari kuvugana Mendese ahita abwira mama wendi ati mama wendi ni nk'uko nyine n'ejo yabigenje yafashe icupa rya wayini maze arazarikira iruhande kubera ko rero namwumvise nyine ari hashyira nahise ndihisha kuko numvaga ntari kubona ukuntu gusobanurira nahisemo rwose kurihisha mama wendi ahita ahindukira ati wendi koko nibyo wenda ati yego atari ko rwose nuko nashakaga ko nyine umwirukana nifuzaga kumukorera ikintu noneho kiri butume rwose utari bwihanganire kumwirukana naho ubundi rwose nta kindi kibazo njyewe mfite
Mama we rero arababara, maze agahita amubwira ati ngwino nyura hano. Aragenda akamwicaza muri saro ati ariko se mwana wanjye, wambabariye rwose ukihangana ukaba umwana mwiza. Gusa nyine Wendy ibintu byose ababwira mama we ntabwo aba bifite ku mutima, ntabwo rwose aba yizeye ko rwose azarekeraho gutesha umutwe aba bantu baba baza kubafasha mu rugo. Umunsi wakurikiye rero Mimi wa mukobwa w'inshuti ya Wendy aza kumusura, baba bicaye muri saro maze Mendes akabazanira icyo kunywa. Mimi nyine aragifata maze Wendy we akagifata agahita agisuka hasi, ahita ahamagara Mendes ati garuka hano korope, dore rwose hari umwana. Mendes ni umujinya mwinshi kuko rwose aba yabonye ko uyu mukobwa amenye nyine iyi juice abishaka, ahita amubwira ati umva hakorope kuko n'intoki zawe zidakora, ntabwo ngewe rwose nakwishingira, izo ntoki zawe zidakomeye zidafata ibintu ngo zibikomeze. Ahita yigenderera akisubirira mu gikoni. Wendy rero ahita asara maze agahita amwiruka inyuma atumva ngo uyu musenzi aransuzugura. Baragenda rero bakagera mu gikoni agatangira kumutuka, baratukana nyine bose rwose na Mendes nawe ntabwo aba yoroshye nyine, ntabwo aba yemera ko uyu mukobwa amusuzugura uko yishakiye. Mimi rero arabakiza nyine maze agatwara Wendy muri saro. Wendy ahita amubwira ati tekereza imbaraga zose twashyizemo kugira ngo tubone wa muti wo gutuma mama we agenda, none dore uyu muhungu niwe wamusimbuye. Mimi rero ahita amubwira ati ariko Wendy tugomba nyine gutekereza ku buryo bwiza bwo kuzamwirukana twitonze, ariko nyine ntabwo ugomba kubikora kuri yariga ubuya rwose ubuhubutse. Wendy ati ntabwo rwose ngikeneye kumwihanganira, ariko nyine mama we nta n'umwe nshaka hano. Mama rero Wendy ahita aza maze agahita abafata urwo rusaku rwose n'urwiki. Mimi ahita ababwira ati mwirirwe rero nimusigare muganira, acana umuriro we rwose maze agahita agenda agasiga waka. Wendy ahita abwira mama ati nta kibazo na kimwe gihari. Mama we turabizi neza ko nta kibazo gihari. Wendy ati yego nta kibazo rwose na kimwe gihari. Mama ati mbyizere, mwizere ko rwose nta kibazo gihari Wendy kuko umaze kongera ahantu, ndumva kukwihanganira itangiye kugenda rwose binanira. Umunsi wakurikiye rero Mendes aba ari mu cyumba cye ari kuvugana na mama we. Mama amubaza ati mwana wanjye waramenyereye nta kibazo se na kimwe ufite? Mendes ati mama ntuhangayike rwose nta kibazo na kimwe mfite, kandi nanone Wendy rwose nzi uko ngomba kumutwara, humura nzamushyira ku murongo rwose ntibiguhangayikishe. Mama we rero abahangayikiye umwana we, abatekereza umukobwa wamuzengereje ari umuntu mukuru maze akibaza umwana we noneho akumva rwose ari mu bibazo. Gusa baba bagiye kuvugana maze Wendy akaba yinjiye mu cyumba cya Mendes adakomanze. Mendes ahita abwira mama we ati mama ndaza kongera ngo uhamagare, hari umuntu rwose tugiye kuvugana. Mama we ati nta kibazo. Mendes rero ahita abaza uyu mukobwa atari ku wundi kubera icyo unyanga unshaka iki? Wendy rero ati ntabwo rwose ikibazo ari icyawe, ahubwo ikibazo ni uko nta muntu n'umwe nshaka unyitaho, njyewe nshoboye kwiyitaho, nshoboye kwikorera ibintu byose, rero nta muntu n'umwe rwose unyitaho nkeneye, nicyo kibazo cyonyine gihari. Mendes ati ushoboye kwiyitaho, ibintu byose urabishoboye nta kibazo. Ati noneho reka nkwereke, reka tubikinemo umukino, noneho rwose nutsinda nzahita ngenda, ariko nutsindwa nzaguma aha. Wendy ati ariko uri gukina njyewe nyine imikino nawe? Mendes ati yego reka rwose tubikore. Wendy ati ngaho mbwira uwo mukino se ubundi ni umukino nyabaki? Mendes atumva ukuntu ugiye kugenda, ugiye gufata iminsi itatu ari wo ukora akazi kose nkora muri uru rugo kose, hanyuma rero iminsi itatu nishira mama wawe rwose ataritonganyiriza ibintu bikorerwa muri iyi nzu nzamenya kuko ubishoboye uzi kwiyitaho kandi wabasha no kwita kuri mama wawe, nzahita rwose nzinga ibintu byanjye maze nigendere. Ariko nanone nawe nutsindwa mama wawe nagira ikintu na kimwe yitunganyiriza, byaba isuku idakoze neza, byaba imyenda ifuze nabi, byaba guteka bikaba bitetse nabi, ubwo nyine nanjye nzahita ngumaha kuko uzaba utsinzwe. Wendy abitekerezaho neza nk'iminota rwose nk'ibiri maze agahita amubwira ati yego ndabyemeye tuzatangira rwose ejo mu gitondo.
nzakora ibintu byose byawukora maze nzagutsinda ndabizi aho kubuzinga varize kuko rwose uratashye. Mendese ati nta kibazo buracyari mu gitondo saa kumi Mendese afata igikoropesho n'amazi maze akagenda akabyutsa Wendy aramukomanga ati Wendy ni amasaha yo gutangira akazi. Wendy ati misangahe? Mendese ati ni saa kumi za mu gitondo kubera ko ugomba gukora amasuku kandi mama wawe akagenda afashe ibya mu gitondo. Wendy ahita avuga ati ni iki gihe se, ni iki gihe mutangirira akazi? Ati gusa nyine nta kundi. Arabyuka nyine agafata rero ibikoresho maze agatangira gukora amasuku. Ubwo ariko ni nako nyine Mendese aba agenda amureberera amwereka ahantu hose atari gukoza amatorosho ariko mukuriraho amatapi ati hano ntabwo wahakubuye hara ntiwahanaguye. Wenda arakora maze akajya guteka yamara guteka akajya gufura. Ni nako kandi ubwo nyine na Mendese nawe aba agenda amuzanira n'indi myenda yose yibagiwe ayimuzanira ngo ayifure. Wendy nyine akarakara ariko nanone agahita yikaruma kuko rwose abakeneye yuko uyu musore amuvira mu buzima. Mugoroba rero bategura amafunguro ni Wendy nyine uba wayatetse barategura maze mama wabo nyine na Wendy bakajya ku meza. Mama Wendy arabakibibona ati ibyo kurya birasa neza cyane abakibikoza mu kanwa maze agasanga umunyu n'urusenda ntabwo birika ahita avuga ati mbega ibyo kurya ati ibyo kurya bimeze nabi cyane. Maze Mendese ati ni Wendy wabitetse yifuje rwose kugutekera kuri uyu mugoroba. Mama Wendy ahita abwira Wendy ati mva ndakwinginze ntuzasubire mu gikoni igihe cyose uzajya ubuze ko rwose ndi bufate amafunguro kuko rwose ubu naba ngiye kuburara. Mendese ati hoya ntabwo rwose waburara reka ngutegurire amafunguro mu minota 30 arababonetse. Mendese rero ahita agenda maze agahita ategura amafunguro rwose byihuse agahita ayazanira mama Wendy. Mama Wendy ahita avuga ati ntureba rwose Wendy rwose ntuzasubire kunkenera mu gikoni. Bava ku meza rero maze Mendese agahita abwira Wendy ati ikizami cya mbere uragitsinzwe komeza rero ukore neza urebe ko ibisigaye wazabitsinda ariko rwose icya mbere cyo wagitsinzwe kabaye. Barakomeza rero bagakora kwa kundi nyine imirimo yose bayikoraga buracya rero n'ubundi maze mama wa Wendy yajya kwambara imyenda agasanga rwose iteye ipasi mu buryo budasobanutse ahamagara Mendese atari kose Mendese ko rwose mbona atari uko wari usanzwe ubigenza iyi myenda yanjye ntabwo iteye neza urabona ko yishifunnye ku maboko. Mendese ati ntabwo rwose nari nabibonye ako kanya kuko rwose yanga kuvuga yuko ari Wendy wayiteye ariko nyine Wendy aba yarangije kumva ko nuko rwose yongeye agatsindwa. Umunsi bakurikiye rero naho rwose biba gutyo nta kintu na kimwe mama wa Wendy aba ari gushima muri iyo minsi. Ibyo rero bari bavuganye birarangira nyine iyi minsi irarangira maze Mendese akabwira Wendy ati rero wabibonye ko rwose watsinzwe ntabwo rero nzava hano nzahaguma. Mendese arahita yicaza Wendy maze akamubwira ati rwose Wendy reka tuganire nk'abantu bakuru ntabwo mama wawe akwanga impamvu nyine agushakira umuntu uguma hano nta yindi mpamvu ntabwo ari kugira ngo akubangamire suko kandi atakugirira icyizere ni ukubera yuko abatekereza ko hari nk'igihe ushobora kugira ikibazo ngaho tekereza ndamutse ntahari na mama wawe adahari maze yenda ukaba warwara nko mu masaha y'ijoro wabigenza ute? Wenda ati nahita mpamagara mimi inshuti yanjye. Mendese ati hoya kubera ko Mimi afite ubuzima bwe ushobora kumuhamagara ariko ugasanga ntabwo ari mu rugo yenda ari kure cyangwa se ugasanga araryamye arasinziriye ntakumve urumva se utapfira mu nzu. Mama wawe rero abagira ngo nyine uba ufite umuntu iruhande rwawe nibura rwose unakuvugisha ariko tekereza uramutse umaze icyumweru hano nta muntu n'umwe wumvise ijwi rye.
wendira akomeza kugenda nyine ateka amatwi uyu musore maze akumva koko ibyo ari kumubwira ni ukuri. Wendi rero abwira Mendese ati impamvu rero rwose mba numva nifuza kuba ndi njyenyine nta wundi muntu wo hanze turi kumwe ni uko nyine papa wanjye akiriho rwose niwe twabaga turi kumwe ibihe byose kuko mama yahoraga mu kazi kandi yakoreraga nyine mu ntara ku buryo yatahaga rimwe na rimwe ariko nibura nabaga ndi kumwe na papa wanjye cyane. Papa wanjye rero amaze gupfa numvise rwose nta wundi muntu nshaka iruhande rwanjye niba atari mama wanjye nyine numvaga nakabaye mba njyenyine. Mendese yahita amubwira ati ndakumva cyane kuko rwose nanjye nabuze papa wanjye nkiri mutoya ariko ndifuza rwose kukubera inshuti yawe noneho rwose nubona bikubangamiye ko naguma hano nta kibazo nzagenda ariko ndifuza nibura ko tuba inshuti maze nkabanza nkanakwigisha ibintu byose kuko nabibona nyine ibintu byo mu rugo ntabyo uzi ntabwo uzi guteka ntabwo uzi gukora isuku no kwifurira ntabwo ubizi ndahamya ntashidikanya ko rwose no gukaraba ushobora kuba udakaraba neza. Wendi rero ahita aseka maze agahita areba hirya ati nshobora kuba ntakaraba neza. Mendese ati yego nkurikije ibintu byose ndabonye ukora no gukaraba sinbyizeye ko bishoboye gusa nyine ndifuza kuba inshuti yawe maze nkakwigisha byose ni wowe uzafata umwanzuro niba kukwiye kuguma hano wenyine njyewe nkigendera nta kibazo ariko nanone ikindi kibazo ni uko rwose niyo nagenda mama wawe ntago azigera atuma uba wenyine ni hahandi azazana n'uwundi muntu ubwo rero icyaba cyiza ahubwo ni uko wanagumana nanjye ukumenyereye njyewe tumenyeranye urabyumva ute rero turamutse tubaye inshuti. Wendi rwose uba wamaze guca bugufi ahita abwira Mendese ati nta kibazo ndabyemeye rwose tube inshuti. Bahita rero bakorana mu kiganza maze bakemeranya ko rwose bagiye kuba inshuti. Buracya rero mu gitondo Mendese aba ari koza ibyombo maze Wendi akaza akamusanga mu gikoni ati narinje kugufasha koza ibyombo. Mendese arahindukira aturi muzima se cyangwa warwaye? Wenda ati hoya ndi muzima rwose narinje gufasha inshuti yanjye koza. Mendese ati hoya nta kibazo aka ni akazi kanjye kandi ndagakora nta kibazo rwose ahubwo naringiye kujya ku isoko mama wawe yari yambwiye ko rwose akeneye imboga n'imbuto bishyashya nyine naringiye rero kujya kubigura. Wendi ati ahubwo noneho rwose ndaguherekeza ntabwo wansiga hanjye nyine. Mendese ati nibyo se koko urabishaka kumperekeza? Wenda ati cyane ndifuza ko rwose ntangira kugenda menya ibintu bimwe na bimwe niba tugiye no mu isoko nkamenya nyine ibyo tugura aho tubigura ibintu byose nkagenda mbimenya mbifataho amakuru. Mendese rero arishima maze ahita abwira Wenda ati nta kibazo rwose niba wabitekerejeho neza. Wenda rero ahita ajya guhindura imyenda maze agahita asa. Mendese aba akimubona ati Wendi usiko wambaye neza iyi myenda irakubereye burya ntabwo rwose nari nzi ko uri mwiza bigeze aha kubera imishi kugira najyaga mbona kubona uri kunshihura maze simbashe kubona ubwiza bwawe noneho rwose kukubona useka ni igitangaza uri mwiza cyane kandi uraberewe. Wenda ati urakoze cyane nabyo kandi abivuga amwenyura. Baragenda rero bakajya mu isoko maze bakaza. Uwo munsi rero kandi ku mugoroba bafatanya guteka barateka bagateka ibyo kurya bimeze neza cyane maze bagategura ameza. Mama wabo rero atangira gufata amafunguro maze agahita avuga ati umva ayo mafunguro araryoshye cyane ntabwo ndi kubimenyera biraryoshye bikabije. Maze Wenda agahita abwira mama we ati mama wabyemera se ko nafatanyije na Mendese guteka? Mama we ati nibyo se koko? Ahita rero ahamagara Mendese ati ngwino hano koko wafatanyije nawe ndi guteka? Mendese ati cyane ati kandi rwose atangiye no kubimenya urumva nagendaga nyine mwerekera ariko rwose nta kibazo atangiye kujya bimenya. Mama rero wa Wendi arishima cyane maze akabwira Mendese ati uwo muhungu mwiza cyane kandi rwose ndagushimiye nishimiye kuba waraje muri runo rugo kubera ko wambereye uw'umumaro. Ahita abwira rero Wendi ati Wendi kandi nawe rwose ndishimye ndumva ndi proud yawe umukobwa wanjye umwana mwiza ndabona ntangiye rwose kongera kukubona nk'uko wari umeze kera ukiri umwana muto.
Mama rero Wendy ahita abwira Mendese ati zana rwose nawe ibyo kurya byawe hano maze dusangire ku meza. Noneho rwose abona Wendy nta n'ikintu avuze ari no guseka, baraza bagasangira rero bari no kuganira bishimye cyane rwose. Bava ku meza rero maze bagahita bajya kureba filime. Baba bari kureba filime mama wabo agahita ananirwa kuko nyina bayiriwe ku kazi yanananiwe, atangira kwayura maze yajya yayura bakarebana bagaseka, akongera bakongera nanone bagaseka. Ahita ababwira ati rero reka njye kuruhuka ndananiwe cyane. Aragenda rero maze Wendy agahita ahaguruka aho yari yicaye akajya kwicara iruhande rwa Mendese bagatangira kuganira. Hashira umwanya rero Wendy nawe akaba arananiwe maze akaba atangiye kujya akubita umutwe kuri Mendese. Mendese ahita amusegura imisego maze akamuryamisha, nawe nyine agahita yegama ku ntebe bose bakaba basinziriye. Ubwo Mendese rero arakanguka maze agahita akangura Wendy ati Wendy ngwino ujye kuryama mu buriri bwawe, uzi ko neza wari uraye muri saro. Ahita amufata rero akaboko maze akamujyana Wendy nyine akaryama. Mendese akamworosa agahita yongera akigendera nawe akajya kuryama, akamubwira ati rero uraharyana. Buracya rero rwose bakongera bakirirwa mu kazi nyine bagafatanya, baba bamaze kuba inshuti noneho mu buryo bwose butangaje. Wendy noneho aba amaze kujya yiyumvamo Mendese ku buryo aba yumva rwose atamuva iruhande, aba yumva ahantu hose baba bari kumwe n'ibyo bakora byose baba bari kumwe. Mimi rero agaruka kureba Wendy maze noneho akabareba ukuntu noneho Wendy asigaye afata neza Mendese aba ari no kumufasha nyine ibintu byose. Mimi abaza Wendy ati none se mbwira byagenze bite? Wendy ati umva uyu mwana ni umwana mwiza cyane, uyu musore rwose ntabwo nkimufata nabi, ndetse rwose nabonye nakeneye umuntu wo kuguma hano mu buzima kubera ko yanyigishije ibintu byinshi. Ubu rwose nzige nzi guteka, nzi gukora amasuku kandi byose ni ukubera we. Ikindi kandi nanjye nanatekereje ko n'amashuri natangira bitashoboka yuko naba ndi hano njyenyine. Ese ubwo najya ku ishuri nkaza simbona amafunguro, nkaza nkatahira mu nzu isa nabi? Ntabwo byashoboka, umuntu wo kumfasha ndamukeneye kandi ndamukeneye cyane. Wendy rero asanga Mendese ahantu aba yicaye ari gufura maze akajya kumufasha, agatangira no kumuganirira akamubwira ati navuka nta na rimwe nigeze mvugana n'umuhungu, ni wowe wa mbere rwose twabashije kugirana ibiganiro ndetse rwose tumarana n'iminsi turi kumwe. Hanyuma rero ikintu gitangaje ni kimwe, nsigaye nkwiyumvamo rwose mu buryo butangaje. Mendese rero ahita atangara ati none se rwose bimeze bite? Wendy atumva akubwire ndagukunda, ndagukunda kandi cyane, rwose nsigaye niyumva nyine nk'umuntu udasanzwe warampinduye, wampinduye muri byose. Mendese ahita yikanga ati rwose rero Wendy wivunika, nanjye ndagukunda cyane. Ariko nanone ikibazo nyine ni kimwe, ubusura abona kuko mama wawe aramutse abimenye yabyakira ate? Ubwo ntiyaba agiye kuhita yirukana mama ku kazi maze rwose tukabura amafaranga dutyo? Kandi nyamara amafaranga dukura muri runo rugo ariyo yaradutunze. Wendy ati humura mama wanjye si uko ateye, mama wanjye ni umubyeyi mwiza mwiza cyane kandi aranyumva, nta kandi nanone akuzi neza, ntabwo akuzi nyine nkaho rwose uri umusore mubi, akuzi nk'umwana mwiza. Ndumva rero nabimenya nta kibazo. Ikindi kandi ntabwo duhari rwose n'ubundi tugiye kubana aka kanya, twese turacyafite ibyo gukora imbere. Ndumva nta gitangaje kuba rwose twaba dukundana. Mendese rero ahita ava mu mazi maze akihanaguriza ku myenda ye nyine aya mazi aba afite maze agahita ahobera Wendy ati Wendy ndagukunda cyane, kandi rwose navumbuye ko uri umukobwa mwiza iminsi tumaranye, nagiye rwose mbona yuko uri umwana mwiza cyane. Wendy rero ahita yishima maze agahita abwira Mendese ati ukomeze uko nyine, ni wowe watumye mera gutya.
ku mugoroba rero mama wa Wendy arataha, maze rwose akareba ukuntu uyu musore yahinduye umukobwa we, basigaye baganira, abasigaza agasanga bari kumwe mu gikoni bari gutera story basetse bapfuye. Ahita rero abwira Mendese ati uze kubwira mama wawe ko rwose umushahara we nawukubye kabiri. Mendese rero arishima maze akamubwira ati ndabimubwira rwose kandi murakoze cyane. Hashira rero iminsi maze mama wa Mendese akakira noneho neza, ahamagara umuhungu ati mwana wanjye ugomba kuza rero ukongera ugakomeza nyine amasomo yawe, maze rwose nanjye nkagaruka ku kazi kanjye kuko narakize kandi meze neza. Mendese rero abibwira Wendy, maze Wendy akababara ati nakubeshye ukuntu najyaga nkubwira ngo genda singushaka hano, noneho ubu rwose bitandukanye cyane n'ibyo najyaga nkubwira, ahubwo ndi kumva ijambo ririmo ari ukukubwira ngo uguma aha ngaha sinshaka kugenda, ntabwo rwose nshaka kumva iruhande, ndi kwibaza ukuntu irungu rizongera rikanyica n'ubu utagihari. Mendese ati niko bigomba kugenda kubera ko nyine ngomba kugenda ngasubira ku mashuri yanjye, ikindi kandi nawe nyine ugiye gutangira amashuri buri wese azajya aba ari pisi mu bye, ariko nanone nta kibazo tuzayaduhamagarana tunasurane kubera ko ntabwo harimo intera ndende cyane. Wendy rero ahobera cyane Mendese maze akamubwira ati ndumva ntangiye kubabara kandi nyamara ukiri hano. Aba bombi rwose baba bari mu gahinda kuko bagiye gutandukana, ariko nyamara nta yandi mahitamo baba bafite. Mendese rero abwira mama wa Wendy nyine ko agomba kugenda maze mama we akagaruka ku kazi. Mama wa Wendy ashimira cyane Mendese ati uri umusore mwiza cyane kandi rwose warakoze, wazanye wahinduye ibintu byinshi cyane muri iyi nzu. Ndifuza rero rwose ko nujya no ku ishuri rwose Minervale y'uyu mwaka nazayikwishyurira yose kubera yuko ibintu wankoreye nta kintu nabona nguhemba. Mendese rero ashimira cyane mama wa Wendy maze rero bugacya akitegura agafata varize ye agasohoka nyine atashye. Wendy rero aramuherekeza maze bagera nyine inyuma y'igipangu. Wendy akamubwira tumva ndumva rwose kugusezeraho ntabishoboye, ndumva ntari bukurekure ngo ugende. Mendese aramubwira ati ihangane reka nyine ngende nta kibazo tuzajya tubonana kenshi, ikindi kandi nanjye nzagenda no kugusura. Wendy rero ahobera Mendese barahoberana rwose bakananirwa kurekurana, maze Wendy amarira agahita ashoka ku maso. Gusa nyine nta yandi mahitamo Mendese aragenda maze Wendy rwose agasigarana agahinda asigara nyine amarira ari yose. Mendese rero aragenda nyine yagera mu rugo iwabo abafite ifoto ya Wendy muri telefone akomeza yireba maze akajya yisetsa ntayikureho amaso. Mama we aramubwira ati mwana wanjye iyo foto wakomeje ureba nizere kuko tutasize unkoreye ishyano ku kazi. Mendese ati mama rwose urabizi nararezwe ntabwo nabikora. Mama ati nizere ko nta kibazo batanyirukana ku kazi kanjye. Mendese araseka ati hoya ntugire ikibazo Wendy twabaye inshuti cyane kandi kose yarahindutse ntakiri wa wundi, ubu rwose yabaye umwana mwiza noneho ndanatuje ndabizi neza ko noneho atazakunaniza ukundi. Mama ati nibyo se koko? Mendese ati cyane. Mama we rero arapanga nyine ibintu byose maze akagenda arakomanga Wendy akaza kumufungurira abakimubona agahita amubwira ati mama ati karibu ati nari ngukumbuye. Aramuhobera cyane maze uyu mubyeyi akagira ubwoba ati uyu se ni wa mwana cyangwa n'undi muntu, maze Wendy agahita amubwira ati sana iki gikapu ntigufashe ubu rwose wavunitse. Arakimufasha maze agahita amubwira ati kandi karibu iwacu. Baragenda rero akashyira ibintu bye mu cyumba maze Wendy agahita amubwira ati rero rwose mama ntabwo narindira yuko banza kuruhuka, mbabarira kubwire ikintu nshaka kukubwira. Ndakwinginze umbabarire rwose, umbabarire ko nagufashe nabi, umbabarire ibintu byose nagukoreye, umbabarire ndakwinginze ko nakubahutse. Uyu mubyeyi ndamubwira ati mwana wanjye rwose nta kibazo kubera yuko ungana na Mendese wanjye nta kibazo rwose ndakubabariye kandi ntuhangayike. Buracya rero maze uyu mubyeyi aba ari mu gikoni maze Wendy agahita agenda akamuzanira juice mu gikoni akayimuhereza ati
ati numvaga rwose wananiwe nari nkuzaniye rero aka kajuice kugira ngo umere neza uyu mubyeyi arishima maze akamubwira turakoze cyane wenderera mugate kandi ujye umbwira buri kintu cyose ushaka ko ngufasha nzajya kugufasha nta kibazo ubu akazi kose narakamenye Mendes yaranyigishije bihagije Mama Mendes rero arishima cyane maze akaririmba agatangira kuririmba rwose indirimbo uzishima Imana ati Mana urakoze cyane rwose ibintu byose urabihinduye kandi bibaye amahoro masa hashira igihe kinini rero uwendi na Mendes baba bavugana kuri telefone gusa kubera ko bose nta mwanya baba bafite wo kubonana amashuri rero ararangira maze bose bakajya mu buzima busanzwe ari wenda akabona akazi ndetse ari na Mendes akabona akazi wenda rero yicaraza mama we akamubwira ati rero mama burya hari ikintu gikomeye nshaka kukubwira ndashaka kukubwira ko burya njye na Mendes dukundana turakundana kandi hashize igihe kinini gusa iki nicyo gihe cyo kubikubwira nanze kubikubwira mbere kuko natekerezaga ko uzahangayika ngo rwose ngo amasomo yanjye ngo azapfa ubu rero rwose niteguye kubikubwira kuko nta kibazo urabona nabaye umukobwa w'inkumi mfite akazi keza meze neza nta kibazo Mendes rero niwe musore wa mbere nigeze menyana nawe niwe wa mbere nigeze nkunda ni nawe musore twigeze tuvugana umwanya munini Mama we rero ahita amubwira ati ntugire ikibazo rwose mwana wanjye n'ubundi narabibonaga nuko gusa nta n'umwe muri mwe wigeze ubimbwira ariko nk'umubyeyi narabibonaga rwose ko harimo ikintu hagati yanyu ikindi kandi uriya musore n'umwana mwiza cyane akorana umuhate mbese nta kintu na kimwe namunenga ndamuzi nyine bihagije nta kibazo rwose mbahaye umugisha Uwindi rero arishima cyane maze agahita ajya kureba mama wa Mendes aramubwira ati noneho ndashaka ko rwose umpa adresse y'iwanyu maze nkajya gutungura Mendes atabizi nkajya kumusura Uwindi rero aragenda maze agakomanga Mendes arafungura agahita asanga ni Wendy ahita amubaza ati ugeze hano gute ndi kurota se cyangwa ni wowe Wendy ati umva nari nkumbuye umukunzi wanjye urukundo rwanjye rwose nari nkumbuye niyo mpamvu rero narinje kukureba bahita bahoberana maze bagatangira gusomana Mendes rero abaza Wendy ati mbwize ukuri ubundi hano wahamenye ute Wenda ati nasabye nyina adresse mama wawe niho wabimfashijemo namubwiye ko dukundana kandi ngukunda cyane ndetse rwose na mama wanjye arabizi ubu ibintu byose ni amahoro Mendes ati noneho se mama wawe yabivuzeho iki Wenda tumva yarambwiye ngo rwose aduhaye umugisha ngo aragukunda cyane kuba rero umukwe we rwose ntacyo byaba bimutwaye bahita bongera bagahoberana maze Mendes akamubwira tumva ndakukunda cyane rero rwose ubu noneho twese dufite n'ubushobozi tugomba rero rwose kwitegura neza maze tugatangira kubaka ahazaza hacu njyewe nawe ku rundi ruhande ariko ubuzima nyine bwa Mendes ndetse na mama we buba bwarahindutse cyane gusa nyine abwira mama we ko noneho atagikwiye kujya ajya gukora nyine kari akazi ariko mama aramubwira ati oya mwana wanjye aka kazi niko katumye tugera aho tugeze ahangaha ntabwo nakareka rwose ngo nicare gusa nyine nta kibazo ndabizi ko nta kibazo na kimwe dufite ariko nanone ngomba rwose kukagumaho ikindi kandi iriya famiye nta nubwo nayireka irankunda cyane nawe iragukunda kandi badufata nk'abamwe nyine bo mu muryango wabo sinareka rero kari akazi uko gusa hashira rero igihe rwose Mendes ndetse na na Wendy bibereye rwose mu rukundo maze umunsi umwe Mendes ahamagara Wendy akamubwira ati ngwino rwose ngusuhuze ndi mu modoka nyine imbere y'iwanyu Wendy rero arasohoka maze akagenda agasanga Mendes mu modoka baricara rero bari kuganira nyine bicariye mu modoka Mendes areba mu maso Wendy cyane maze akamubwira ati Wendy ndagukunda cyane Wendy rero atuje cyane ati nanjye nuko ndagukunda Mendes rero ahita akura impeta mu modoka nyine imbere aba yayishyize maze agahita amubwira ati ariko urukundo rwacu ntabwo rwose nshaka ko rwarangira
igihe cyo cyose. Ndifuza ko nyine twakundana iteka ryose. Ndifuza kandi ko waba nyine iruhande rwanjye iteka ryose. Urabinyemereye se? Uremera ko rwose wazaba mama w'abana banjye? Wendi rero uba rwose yipfutse ku munwa kubera nyine ukuntu aba yatunguwe, gusa nanone yishimye ari guseka, kandi nanone amarira ari gushoka ku matama. Ni uku nyine Wendi yishimaga anarira. Ahita abwira Mendes ati, ndabyemeye rwose kuko ni wowe rukundo rwanjye rwa mbere. Ndifuza ko rero ari nawe usaba urukundo rwanjye rwa nyuma. Bahita bahoberana, maze Mendes akamubwira ati, ndongeye rwose ndabikubwiye, ndagukunda cyane. Uwindi rero nawe ati, nanjye ni uko rwose ndagukunda. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri jyewe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.